Banyarwanda banyarwandakazi barundi barundi kazi bavandimwe mvuga ikinyarwanda mukaba muri iyi minsi mwaragaragaje gukunda ku buryo bw'umwihariko uyu muyoboro w'amakuru n'ibitekerezo witwa Isi n'Ijuru TV. Uburonzi no kubaganiriza ndahera ku ijambo Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyafilipi mu mutwe wa kane umurongo wa 12 kugera kwa 14. Pawulo Mutagatifu yagiraga ati nzi kubaho ntunzwe na bike nzi no kubaho muri byinshi muri byose buri gihe nitoje guhaga no gusonza gukira no gukena nshobora byose muri Kristo ntera imbaraga icyakora mwagize neza mu ntabara mu kaga. Impamvu mbise mwiri ijambo nuko tugiye kumara guhera mu kwezi kwa kabiri dufite uyu muyoboro. Hari byinshi byagezweho, twayikoze ibiganiro byinshi, twashakisha amakuru henshi, yagiye agaragaza ko hari icyo yamarira abayumva. Nagiye mbitabaza mu byerekeye kugura ibi byuma nkoreraho iri tangazamakuru, kandi koko bamwe muri mwebwe bagiye bumva uko mbahamagaye bagakora uko bashoboye bakantabara. Nabasabye kenshi kwandika mukanda kuri subscribe cyangwa kuri sabone kugira ngo mube ba subscribers cyangwa se ba abone. Mwarabikoze ubu murenda kuba 30,000. Nanone iyi channel itwereka ko abayikurikira bakanze kuri subscribe cyangwa se kuri sabone ari 30%, abandi benshi bakaba bayikurikira bataranakanze aho ngaho. Uko byamera kose mwagize neza kandi bituma amakuru n'ibitekerezo dutanga bigera kure. Gusa ubu ngubu kubabone ntibigihagije, birasaba ko dutera indi ntambwe kugira ngo dushyigikire uyu muyoboro w'itangazamakuru, nanjye kugira ngo munshyigikire kugira ngo ubutumwa turiho dukora bubashe kongererwa imbaraga no kugera kure. Akaba ari nayo mpamvu nyine mbaha proposition uyu mugoroba yo kugira ngo aho kubabone gusa ahubwo mutere intambwe mube bamambure muzagomba gukanda handi hantu handitseho ngo rejoindre noneho mube bamambure biyicana. Bamambure ni abantu baba bateye intambwe yo kwiyemeza noneho kwishyigikira ku buryo bugaragara bakagira icyo bigomwa kitabagoye buri kwezi kugira ngo batere inkunga ibikorwa byayo. Bavandimwe rero ndabasaba kuba bamambure. Hari ibyiciro bine byo kuba bamambure. Nk'uko mbibabwira ntabwo mbasaba ikintu cyabagora cyangwa cyabateza ingorane, ariko ndabasaba rwose ko buri kwezi mwagira icyo mwigomwa nk'uko nanjye nigomwa igihe kinini ndetse si n'igihe kinini gusa na risike zose umuntu afata kugira ngo turebe ko ari icyo twageraho cyafasha igihugu cyacu n'akarere kacu. Icyo mbasaba kwigomwa ni uko buri wese ashoboye. Hari ibyiciro bine by'abamambure bazajya bagira akantu bigomwa nyine nk'uko mbivuga buri kwezi. Abambere nabo twise ushobora guhitamo we kwibera uwitwa umurwanashyaka ugakanda hariya kuri rejoindre uzabibona iruhande rwa abone noneho ugakanda ko uhisemo ku icyiciro cya mbere cyo kuba umurwanashyaka. Bizajya bigusaba gutanga inkunga y'amayero 3 n'ibice n'amasantime 99 gusa buri kwezi atatu cyangwa sane yenda kuba ne ndumva atagukenesha cyane uramutse wemeye kubikora. Nyamara abantu 1,000 bemeye kubikora, 2,000 bakemera kubikora, twagera kuri byinshi cyane. Icyiciro cya kabiri cy'aba members nabitwa Uwisi n'Ijuru, niba wiyemeje kwitwa Uwisi n'Ijuru, no kuvuga iyi sheni rwose ni yawe urayihaye, wiyemeje kwifasha, bizagusaba gutanga buri kwezi umusanzu w'amayero 9 n'amasantime 99 ni hafi 10. Wabyiyemeje ndizera ko amayero 10 ya buri kwezi atagukenesha. Ariko abantu 1,000 babyiyemeje bagatanga ayo mayero 10 namwe murumva ko twagera kuri byinshi. Hakaba rero icyiciro cya gatatu cy'abantu bitwa bakagoma. Bakagoma bo ni abantu b'abalideri, ni abantu bumva ko iyi sheni atari sheni isanzwe gusa ari sheni ahubwo igenewe
abalideri ndetse nkuko byanditswe muri objectifu cyangwa se mu ntego zashinzwe ishene niyo guforoma abalideri abalideri cyane cyane bo muri karere kacu bazafasha igihugu cy'u Rwanda n'ibihugu duturanye kugera ku mahoro no ku iterambere risesuye niko byanditse muri iriya shene muzasubireho muzabibona abo ngabo rero bo ntabwo bakora igikorwa gisanzwe ni ukuvuga ngo baba biyemeje rwose gushyigikira ku buryo bugaragara buri kwezi buri kwezi akaba yakwigomwa ayo mayero hafi 50 aburaho isantime rimwe ayo mayero 99 akayatanga rwose buri kwezi akumva ntacyabaye hari n'abandi ariko bagiye banabitubwira mu magambo bati twebwe rwose turashaka kuba abaterankunga cyangwa se abagira neza biyicana kugira ngo ukomeze idahagarara padiri utabura icyo utagira icyo ubura gituma iyicano yahagarara abo ngabo rero niba babyiyemeje uko babyishakiye bajya batanga amayero 99 n'amasantime 99 buri kwezi namwe murabyumva ko abo bantu babaha igihumbi bakora ubwo batanga ubwo bufasha iyicano ishobora kugira ikintu gikomeye cyane iduha kugeraho mu by'ukuri ntabwo ari ukuba amambure gusaba amambure kuri uriya nkunga bazatanga hari icyo bizadufasha kugeraho icya mbere ni ugushaka ibikoresho bigezweho byo gukora itangazamakuru nubwo dukora nubwo tugerageza murebye ibikoresho nkoresha cyane cyane mujya mubona ko iyo nagiye mu rugendo biramfana ngasanga nta interineti mfite cyangwa se ibikoresho kujyana za ordinateri bikagorana ejo bundi hari n'ibikoresho najyanye birameneka mu ndege kubera ko nari nabibitse nabi ndacyabura utuntu twinshi ubwo rero hari ibikoresho ngibura ku buryo naba ndi mu rugo naba nagiye nta cyahinduka cano yakomeza gukora icya kabiri nuko hari abo dusaba kudufasha gushaka amakuru cyane cyane nko mu Rwanda ugafata umwana ukamwoherereza nk'imusanze avuye i Kigali byanze bikunze wamwunganira ku gatike kuko ndi wumuhaye akazi kigenda undebere niba abantu bariho cyangwa se abantu kuko barahuye n'akarengane nk'uko twakabwiwe turabikora cyane ikindi nuko duhamagara rimwe na rimwe tugahamagara abantu bari hariya kugira ngo tuvugane nabo mu kiganiro direct cyangwa se dutegurane ikiganiro ibyo byose bitwara amafaranga ikindi rero nuko natwe ubwacu hari ingendo dusigaye dukora nubwo tutazivuga cyane mu minsi ishize mwumvise mbabwira ko nagiye mu ngendo nafashe indege kandi nibyo kandi nzanakomeza zijyanye n'ibi byerekeye impinduramitegekere mu gihugu no mu karere izo ngendo nazo zikenera ubushobozi ntabwo najya nicara ngo mvuge amagambo gusa kandi ndi n'umunyapolitiki biransaba kugenda biransaba kuganira n'abandi biransaba mbese murabyumva muramutse muduhaye inkunga nk'iriya itabagoye itabavunnye mushobora gutangazwa na byinshi twageraho icya nyuma ni uko iyi nkunga mwabonye uko mu Rwanda batuvuga mwabonye ubu noneho basigaye birirwa badushyizemo amapingu amafoto akwirakwizwa hose mwumvise disikuru yitiriwe umukuru w'igihugu ivuga ko tuzisanga i Kigali ibyo byatumye twisuganya bundi bushya niyo naba ndi mu rugendo rurerure ntabwo ngenda njyenyine ngomba kugira abantu bamba hafi abo bantu nabo rero umuntu ntabwo abafata gutyo gusa ntacyo bahaye rwose niba nkomeje ubu butumwa hari ubushobozi bimfasaba nta mushahara mfite ugenewe ibi ngibi nta yindi nkunga nagira uretse mwebwe bavandimwe abaziyemeza kuba abamembers rero ntabwo bizarangirira aho gusa kuko hari ukuntu bazagira nabo umwihariko n'ibiganiro by'umwihariko bazajya bagirirwa bidahuriweho n'abandi ibiganiro rwose byihariye tuzabibaha nibura buri kwezi hanyuma ibibazo n'ibisubizo tube twahurira ahantu nko mu nama nko muri ikintu kimeze nka conference debat n'abanyamuryango ba cano tujye impaka babaze ibibazo bahabwe n'ibisubizo hanyuma kandi bahabwe umwanya wo gutanga ibitekerezo kuri za porogaramu ziyicana ari iziriho ari n'izizaza ndumva rero muri uyu mugoroba nabashimira nkabashishikariza kuba bamambure nkabashishikariza gukanda hariya hitwa rushwendere kugira ngo nyine mutangire kuba bamambure bidatinze rwose uhitemo urwego rugushobokeye wowe ushaka kuba watanga amayero 4 gusa 9 gusa 50 gusa cyangwa ririya jana rigenda kugeraho uhitemo ibikoroheye ibitakugora ariko buri kwezi tube tuzi kwa ako gakunga gahari kadufashe gukora ibikorwa bikomeye mbaye mbashimiye rero kandi ntabwo nshidikanya ko muri bwitabire uyu muhamagaro mwitabire muko muri bwitabire aka kamo mbateye
nkaba nizeye ko mu minsi mikeya bizaduha ubushobozi bwo gutera imbere koko mu bikorwa bigaragara kandi bifite benshi akamaro. Murakoze rero mwese, Imana ibampere umugisha.